muhura mwiza kuri mu mwese mudukurikiye tubaye ikaze ku manya hari amakuru iteganya gihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda muri kumwe nanjye mukaza Rukundo Clarisse. Tukomeje kugira ikirere kirangwa n'ibicu bidatanga imvura kuva mu masaha mu gitondo kugera ku gicamunsi ni nako biteganyijwe ku munsi w'ejo nk'uko ino shusho irimo ibyerekana nta mvura iteganyijwe masaha ku gicamunsi mu turere twose tw'igihugu cyacu. Reka tukomeze tureba iteganyagihe ry'umunsi w'ejo muri rusange. Masaha mu gitondo mu ntara y'amajyepfo nta mvura ihateganyijwe ndetse Nyaruguru apimirwe degre celsius 14 kimwe no mu burengerazuba bw'igihugu cyacu nta mvura ihateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe cyabo kikazaba kiri hagati ya degre celsius 11 ndetse na degre celsius 17 Nyabihu niko akarere kazaba gakonje kazapimirwamo degre celsius 11. Mu majyaruguru y'igihugu cyacu naho nta mvura ihateganyijwe ariko igipimo cy'ubushyuhe cyaho kikazaba kiri hagati ya degre celsius 13 ndetse na degre celsius 14. Reka dukomeze tureba ibizaranga uburasirazuba. Biteganyijwe yuko mu burasirazuba nta mvura ihateganyijwe mu masaha ya mu gitondo igipimo cyaho cy'ubushyuhe kikazaba kiri hagati ya degre celsius 15 ndetse na degre celsius 16 mu masaha ya mu gitondo. Umujyi wa Kigali nta mvura nawo uteganyijwemo ku masaha mu gitondo ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe cya degre celsius 15. Reka dukomeze tureba ibizaranga igicamunsi. Biteganyijwe ko ku gicamunsi mu ntara y'amajyepfo nta mvura ihateganyijwe igipimo cy'ubushyuhe cyaho kikazaba kiri hagati ya degre celsius 24 ndetse na degre celsius 26 kimwe no mu burengerazuba nta mvura ihateganyijwe ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degre celsius 21 ndetse na degre celsius 27. Mu ntara y'amajyaruguru nta mvura ihateganyijwe mu masaha ku gicamunsi igipimo cy'ubushyuhe cyaho kikazaba kiri hagati ya degre celsius 21 ndetse na degre celsius 25. Mu ntara y'iburasirazuba nta mvura ihateganyijwe ariko Gatsibo ndetse na Nyagatare niko turere tuzaba dushyushye tuzapimirwamo degre celsius 28. Umujyi wa Kigali nawo nta mvura iwuteganyijwemo ku munsi w'ejo mu masaha ku gicamunsi ndetse na degre celsius zizagera kuri 27. Reka dukomeze tureba iteganyagihe ry'iminsi itanu kuva ku munsi w'ejo kugera ku itariki ya mbere. Biteganyijwe yuko rero muri iyo minsi itanu nta mvura iteganyijwe mu turere twinshi tw'igihugu cyacu ndetse hakazaboneka ibicu byiganje bitazatanga imvura mu turere twose tw'igihugu cyacu. Ibi bikaba biri guterwa n'uko isangano ry'imiyaga ritakiri guhuriraho uturere tw'igihugu cyacu giherereye. Ku munsi w'ejo izuba rizarasa saa 11:55 za mu gitondo rirenga saa 12:01 za nimugoroba. Mwakoze kudukurikira, mugire umugoroba mwiza.